Yesu ashimwe. Ushimye Imana nanone ikomeje kubana natwe, ikomeje kuturinda. Imana ihabwe icyubahiro. Uyu munsi dukomeje gusoma ijambo ry'Imana, dusoma mu gitabo cya Yesaya, igice cya 63, igice cya 64. Turasoma na Zaburi 107. Dusome n'ubutumwa bwiza bwanditswe na Yohana, igice cya 2. Imana idufashe kandi Imana itugirire neza. Muri ibi bitabo byose rero harimo amagambo meza, amagambo afasha imitima yacu. Nko muri Zaburi 107 tubonamo uburyo twibutsa gushima Imana mu byagiye, mu byo twagiye tunyuramo, tugatakira Uwiteka, Uwiteka nawe akadusubiza, akadukiza amakuba n'ibyago. Uyu mwanditsi wa Zaburi yongera kutubwira ngo uwo nawe nahimbaza Imana, nashima Imana. Kandi nawe wirebye ukareba mu buzima bwawe bwose, ukitegereza inzira wagiye unyuramo, biriho byinshi byatuma ushima Imana, biriho ibyo watakiye Imana ikakumvira ukayishima. Rimwe na rimwe hari igihe tureba ibyatubayeho tukabirebera mu bibazo twagize, mu ntambara, mu ngorane n'akaga, ntitwibuke gushima Imana. Tukirebera ibibazo, tukirebera uko tubayeho, ntitwibuke gushima Imana. Ariko usubije amaso inyuma witegereje iby'ubuzima bwawe, hari impamvu nyinshi urazifite zatuma ushima Imana. Hari umuririmbyi arengeraho ngo bariyo migisha yose uko ingana, ngo rega ni myinshi yo gutangaza, ngo uyibare ntusige n'umwe. Usubize amaso inyuma witegereze aho wagiye unyura, uko wahabaye, uko wahavuye, uko byagenze. Urabona ineza y'Imana mu buzima bwawe, igutere guhimbaza Imana no kuyishima. Imana ishimwe. Mu butumwa bwiza bwa Yohana twabonyemo inkuru y'ukuntu Mariya nyina wa Yesu, wa Yesu bajyanye mu bukwe, hanyuma ngo vino irabashirana, amubwira ko vino yashize. Mariya yari azi ubushobozi, yari azi ububasha Yesu afite, nuko aramuhamagara amubwira yuko vino yabashiranye. Avuga ati tubigendanyemo dute, mubyeyi ko igihe cyanjye kitaragera, bimeze bite? Ariko Mariya kuko yari azi ubushobozi n'ububasha bwa Kristo, abwira abahereza, arababwira ngo icyo bategeka cyose mu gikore. Nizemo iki? Nizemo ko dukwiye kumvira ikintu gikenewe kuri twe abizera, ku bantu b'Imana hakenewe ko tujya twumvira icyo Kristo adutegeka tukagikora. Si ngombwa kumenya impamvu, si ngombwa kumenya uko bizagenda, ahubwo jya mwumvira, umwumvire, umwizere, umwiringire wazi ibyo akora. Kandi ni byiza ibyo yibwira kukugirira, ni byiza. Umugambi we ni mwiza ku buzima bwawe. Ujye umwumvira, umwubahe, Imana ishimwe. Muri Yesaya ari naho twakuye umurongo twazirikanye. None hagaragaza ukuntu nta yindi Mana igira icyo imarira abayitegereza uretse Imana twiringira, uretse Uwiteka Imana. Kuko uhereye kera ntabwo abantu bigeze kumenya cyangwa kumvisha amatwi no kurebesha amaso indi Mana igira icyo imarira abayitegereza atari Uwiteka Imana yacu, atari wowe Mana y'agakiza kacu. Imana ishimwe. Dufite Imana ifite ikitumariye kinini. Mu kuyitegereza, mu kuyiringira, tuba dufite ibyiringiro bifite ubugingo ko hari ikiri butumarire. Kandi nibyo, yarakitumariye. Mu buzima bwacu twagiye tubona ineza y'Imana, nk'uko natangiye mbivuga, nawe warayibonye. Ujye ushima Imana kandi uyumvire, uyumvire kandi uyisenge. Ntabwo dukwiye gusabana n'Imana kuko twagize ingorane n'ibibazo, ahubwo bitubere ubuzima. Tubeho dusabana n'Imana, tubeho turi inshuti y'Imana koko, tubeho ubuzima bubana n'Imana neza. Tuyikoreze amaganya yacu yose, tuyibwire uburyo ari nziza, twibuke kuyishima muri byose tunyuramo, kuko niyo igira ikimarira abayitegereza. Niyo yagukijije amakuba n'ibyago, niyo ikurinda akaga kose, ikubereye maso ku manywa na nijoro. Ujye uyiringira kandi uyumvire, uzabona ineza yayo. Umwami Imana akurinde kandi akugirire neza.